Aho neza abakunzi ba Raissa Real Estate. Iyi ni inzu nziza iri hano Kibagabaga igurishwa. Ni inzu yubatse neza mu buryo bwa gisirimu. Reka mubanze mwihera ijisho ubundi mbone kubabwira details z'iyi nzu. Ghana Raissa, Real Estate. Ghana Raissa, Real Estate. Ghana Raissa, Real Estate. Ghana Raissa, Real Estate. Ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Real Estate. Ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Real Estate. Nitwe tuguha ikibanza cyiza, ugatura neza ku giciro gito cyane. Niba ufite umutungo wifuza kugurisha, Ghana Raissa turagufasha. Mwabibonye muri video itambutse, ni inzu nziza cyane yubakitse neza, iri ahantu ku muhanda. Ni inzu nagushimira. Ngiye kubwira details z'iyi nzu. Iyi nzu ifite ibyumba 7, dushe na toilette 8. Ni inzu nini cyane, ifite rooftop hejuru, ifite parfum nziza ya gypsum nkuko nabibabwiye, ifite amakaro meza, ikaba ifite n'amarangi meza. Iyi ni salo ya nzu yacu. Murabona ko ari salo nini cyane yakwakira abantu benshi. Urabona ko ifite amakaro meza, ifite parfum nziza ya gypsum, amatara meza agezweho n'amarangi meza cyane. Utarajya kuri salle à manger, nawe reba ino salo yacu design ifite, reba no ma escalier ukuntu apanze neza. Ni inzu nziza cyane. Hano hari igikuta gitandukanya salo na salle à manger. Salle à manger yacu ni iyi rero, urabona ko ari nini, yakwakira abantu benshi cyane. Urabona ko hajyamo imeza yose washaka gushira hano. Nyuma y'iyi salle à manger yacu hari igikoni hano. Igikoni cyiza cyane cyubakitse neza, murabibona gifite utubati twiza cyane, utubati dusa neza, ifite umwanya wo gushiramo frigo n'umwanya wo gushiramo kuko. Tukiva hano ku gikoni, reka tubereke icyumba cya mbere kiri kuri no floor yo hasi. Urabona ko ari icyumba kisanzuye kinini cyane, urabona ko hajyamo igitanda cyose washaka, size y'igitanda cyose washaka cyajyamo ahangaha. Urabona ko gifite amarangi meza, nacyo gifite parfum ya gypsum, gifite udutara twiza cyane, wahakunda nawe. Iyi ni dushe na toilette y'iki cyumba tumaze kukwereka, ariko muratwihanganira kirakinze ntabwo twabona uko tukibereka. Iki ni ikindi cyumba kiri kuri floor yo hasi. Urabona ko ni icyumba kisanzuye kinini cyane, washiramo igitanda cyose nawe ushaka. Urabona ko gifite na garde-robe nziza cyane, gifite imyanya myinshi washiramo imyenda yawe, inkweto zawe n'ibindi bintu byawe byose ushaka. Iyi nayo ni dushe na toilette by'iki cyumba, ariko niriya tutaberetse, iyi ni copy paste ya kiriya cyumba tutaberetsemo toilette yacyo. Urabona ko yubakitse neza. Urabona dushe yacu ni dushe zigezweho, zifite imiryango myiza cyane. Urabona ko ibintu byose bimeze neza, ikagira miroir nziza cyane. Nimuze tuzamukane zino escalier, mbereke na floor hejuru ukuntu ari heza cyane, naho hatangaje. Muze tugende. Nkuko nabibabwiye, iyi ni floor yo hejuru. Urabona ukuntu hari heza, ikaba ifite salo ya kabiri yo kuri floor yo hejuru. Urabona ukuntu ifite salo nziza, yakwakira abantu benshi, washiramo intebe zose ushaka. Ni heza cyane, naho hafite parfum ya gypsum, ikagira n'amakaro meza n'amarangi meza. Tuvuye kuri salo yacu nziza cyane, reka mbereke icyumba kiri kuri floor yo hejuru. Urabona kino cyumba ukuntu kisanzuye, gifite umwanya munini, washyiramo igitanda cyose ushaka. Urabona ko kisanzuye cyane, gifite na garde-robe nziza cyane, washyiramo ibintu byawe byose, washyiramo imyenda, washyiramo inkweto. Urabona ko ari icyumba cyiza cyane, bikagira na dushe na toilette. Urabona ko ari dushe nziza yubakitse neza, ifite ibikoresho bigezweho. Iki ni ikindi cyumba kiri kuri floor yo hejuru.
urabona ko ari icyumba nacyo kinini, nacyo kisanzuye cyajyamo ibintu byose ushaka. Urabona ko ifite na garderobe nziza cyane washyiramo imyenda yawe. Urabona ko ari ahantu heza cyane, ikagira dushe na toilette nayo yubakitse neza mu buryo bw'iterambere. Urabona ko ari dushe nziza ifite amakaro meza, ifite ahantu ho kwicara heza cyane. Muze tuzamukane zino stairs mbereke na floor yo hejuru ukuntu ari nziza cyane. Muze tugende. Nkuko nabibabwiye, iyi ngiyi ni floor yo hejuru. Urabona ko ari floor nziza, ifite amatara meza, ifite parfum nziza, ifite n'amarangi meza. Urabona aya ma escalier ukuntu ari meza, arasa neza cyane. Reka mbereke icyumba cyo kuri floor yo hejuru. Muze tujyane mbereke kino cyumba ukuntu ari cyiza, ukuntu ari Kigali, kirisanzuye cyane. Urabona ko waharyama nyine ukumva umeze neza. Ni icyumba cyiza cyane, nacyo gifite amakaro meza, gifite na parfum ya gypsum. Muze mbereke dushe na toilette byaho. Urabona ino dushe na toilette nayo ukuntu ari nziza, nayo irisanzuye, ifite inzugi nziza nkuko nabibabwiye, nziza cyane. Ikaba ifite amakaro meza, ahantu hose iyi nzu ni heza cyane. Iki ni icyumba cya nyuma cya ya nzu yacu. Urabona ko nacyo ari icyumba cyisanzuye, ni icyumba cyiza, gifite parfum nziza nacyo ya gypsum, ikagira n'amakaro meza cyane. Urabona rino dirishya ukuntu ari ryiza, ryubakitse neza. Urabona garderobe yacu nayo ifite imyanya myinshi cyane wabikamo ibikoresho byawe. Urabona ko iyi nzu nta kintu wayishinja. Iyi ni dushe na toilette y'iki cyumba tumaze kureba. Urabona ko nayo ari dushe nziza, ibikoresho byiza, ifite n'amakaro meza. Buri kimwe cyose cy'iyi nzu ni cyiza cyane. Iyi ni rooftop nziza yisanzuye, wakwakira abantu benshi. Urabona ko ari nini cyane, ni rooftop isa neza. Iyo uhagaze uba ureba umujyi wose, ubu wose uba witegeye. So iyi rooftop rero ni nziza cyane. Tubagiye kuri iyi rooftop yacu, ifite n'igikoni cyiza cyane cyubakitse mu buryo bwiza. Muze nacyo nkibereke. Kuko nabibabwiye, igikoni cyacu nacyo ni cyiza cyane, murakibona. Gifite utubati twiza cyane, utubati twa gisirimu. Urabona ko ni ahantu heza, hari ahantu ushobora gutereka kuko, ahantu ushobora gutereka firigo. Urabona ko ari umwanya mwiza ushobora guteguriramo abantu wakiriye kuri rooftop, ugatekera kuri floor yo hejuru. Iyi nzu mwakunze muri benshi, mwakwibaza ngo ifugishwa amafaranga angahe? Iyi nzu $550,000 wayegukana, wayibamo cyangwa ugashyiramo business zawe. Urabona ko ari inzu nziza cyane kandi. Muze tujyane mbereke master bedroom y'inzu yacu, nayo murebe ubwiza bwayo. Muze tugende. Urabona ko iyi master bedroom yacu ari nziza cyane, ni nini cyane, ni nini pe, ni nini kuruta ibindi byumba byose twaberetse. Urabona ko hajyamo igitanda kinini cyane, washyiramo ibintu byawe byose ushaka, kuko iyi master bedroom ni nini cyane. Tutibagiwe ko ifite na garderobe nziza kandi nini cyane, washyiramo ibintu byawe byose. Urabona ko ari umwanya munini wo kubamo kandi mwiza. Tutibagiwe ko ifite balcon hanze. Urabona ko hari imiryango myiza. Urabona ino balcon wakwicara ukaganira cyangwa ukaba kureba ahantu hose ushaka hategeye ino nzu. Tukiva muri master bedroom, reka mbereke na dushe na toilette ya master bedroom. Urabona ko ari dushe nziza yisanzuye na toilette. Urabona ko yubakishije ibikoresho byiza kandi bigezweho. Urabona ko ifite na peignoir nziza cyane wakogeramo. Urabona ko iyi nzu ni nziza pe. Twatangiranye ino video naberekaga inzu iri hano Kibagabaga, iri kugurishwa $550,000. Ni inzu nziza cyane, ifite ibyumba 7, dushe na toilette 8, ikaba ifite na rooftop hejuru n'ibikoni 2. Nawe wayegukana.